Nyendi itandukanye n'abazamu bagenzi be. Si ikibazo cy'abazamu gusangira ngo ni muri rusange kubera iryo hinduka rya shampiyona. Ngira ngo nta muntu wari witeze ko shampiyona itangira mu kwezi kwa 8. Babyari huse cyane. Twari dusanzwe tumenyereye ko shampiyona itangira mu kwezi kwa 9. Kwa 10, kwa 9, mu mpera zo kwa 9 no kwa 10. Biba ngombwa rero ko dukora igenamigambi risanzwe tujyanishije n'ingengabihe ya shampiyona. Iza guhinduka rero, urumva ntago twagombaga kwiyopoza ku bandi. Kandi tu sanzwe dufite ekipi hari nuko ngo abafana nibategereze rwose mu nyuma ya break y'iyi break mu gihe gito kiri imbere ariko kandi nabaza murateganye no kuzana imyenda myinshi y'abafana icy'abafana rero nacyo bavuze ngo Rayon Sports igomba kuba intangarugero ku yandi makipe yego hit twarabonye ko Tanzania basohora imyenda myinshi none abafana bo barabimenyereye ko mbere yuko sezitangira imyenda yabigomba kuba yaje bayigura mu maduka ese muteganye ibyo bintu ko hari imyenda myinshi no muntara ari gutekereza ibintu bibiri imyenda myiza idahenze cyane buri mufana yagura ariko bikaba ko buri mwaka rayigomba kuba ifite imyenda mishya buri mwaka abafana bayigura ikigali no muntara icyo kintu mwaragiteganyije ubu iyi sezo ntabwo bizadukundira ariko turimo turanoza neza uburyo twatangirana na sezo itaha noneho imyenda ikaba iri ku isoko yandi bwo ngo ni uburyo butatu doriyo mu rugo doriyo hanze nundi wakuyamba nindi zijya zijya kuyamaza turimo turabinoza turimo wagura uburu n'umweru nk'iyi wambaye waguriye gatatu kuko ubwo ndabivuga simana yangu ko babigenza bagenda yego yego kandi abafana zose bakazirwanira bakazirwanira ntabwo ari na Simba gusa na ama ekipe yose muri rusange yavugaga abaturanye hano ibura ibyo ni urucabana ariko amakipe yasanzwe yahahafi kuvuga ngo buri mufana ashobora kuba afite ikipe jazi eshatu afite iy'ubururu afite iy'umweru afite n'irindi ya gatatu turimo turanoza uburyo bwo kuba twakora icyo kintu kuko usibye no kuba abafana babishaka ariko natwe nk'ubuyobozi turabishaka kubera ko ni ikintu gishobora kwinjiriza amafaranga menshi ekipe ni kimwe rero mu byo tureba turimo turabinoza sezitaha twasezeranya abakunzi ba Rayon Sports ko tuzajya gutangira sezo imyenda y'abafana ihari kandi mu byiciro bitandukanye yaba mu byiciro by'ubushobozi bwa mikoro umunsi w'igikundiro w'umwaka utaha nta muntu uzemererwa kwinjira reka wenda mbe nirinze kubivuga ariko umufana cyangwa se umukunzi wa Rayon Sports azemererwa kwinjira muri stade yambaye umwambaro wa ekipe bizaba biri muri package azahabwa ni ukuvuga ngo tuzagena igiciro cyo kwinjira harimo na package yo kugura umwambaro wa ekipe turimo turabinoza rwose sezitaha izajya gutangira imyenda y'abafana iri ku isoko uyu ati mutubarize utu umuntu yabona ahaguririye abakuru n'iy'abana izo gahunda zose nizo barimo hari n'uwabaje ikibazo cy'amakarita amakarita hari abantu ngo batarabona amakarita yabo nibyo hari icyiciro cya mbere cy'amakarita y'abanyamuryango ndetse na season ticket ese ubundi karita igura gute ubundi hari amakarita mu byiciro bibiri hari karita ya saison cyangwa se itike y'umwaka wose season ticket irimo ibyiciro bitatu icyiciro cya mbere ni icyiciro kigura miliyoni cya gold hari n'icyiciro cya kabiri kigura ibihumbi 400 ndetse n'icyiciro cya gatatu kigura ibihumbi 100 iyo ni itike y'umwaka abo abayaguze abenshi barayafite banatangiye no kwinjira no kuyakoresha rwose kuri stade nibyo navugaga tuba twabateguriye buri muntu wese yinjira yicara ntimurateganye karita y'ubunyamuryango iyo nayo nicyo cyiciro cya kabiri nashakaga kuvuga cyiciro cya kabiri rero cy'ikarita y'umunyamuryango kirimo na cy'ibyiciro bitatu cyiciro cya mbere ni ikarita y'icyiciro cy'imena aho umukunzi wa Rayon Sports yishyura ibihumbi 10 akajya muri icyo cyiciro gifite nabyo ibyo tubagenera dufite ibyo tubagenera harimo ko tumugabanyiriza 10% ku itike ya Rayon Sports ku itike y'umukino ibyo byaratangiye muri sisteme ngira ngo ababiza abakunzi ba Rayon Sports yabo wayibonye yaba n'utarayibona kugura ikarita byo kubera ko biri mu ikora ari ikoranabuhanga iyo itike ari ibihumbi bitatu bo bishyura ibihumbi 270 hari ikindi cyiciro cya kabiri kinyamibwa aho umukunzi wa Rayon Sports yishyura ibihumbi 5 nawe abonaga igabanyirizwa rya 5% ku itike y'umukino
abo nabo muri systeme yabo wabonye ikarita wayibonye wayifashe yaba nutarayifata iyo agiye kugura itike ya Rayon Sports agabanyirizwa 5%. Hari n'ikindi kiciro cya gatatu kingenzi aho umukunzi wa Rayon Sports yishyura 2,000 akajya muri icyo kiciro kingenzi abo bo usibye kwemererwa kwinjira ku myitozo ya Rayon Sports no mu gihe Rayon Sports yagiye mu ntara gusura andi makipe tuzajya tubemerera ufite ikarita wese waguze ikarita azajya yemererwa kwinjira ku myitozo ya Rayon Sports mu gihe twasuye andi makipe mu ntara ayo makarita atatu aremeye mu gihe ifite inama nteko rusange oya itike y'umwaka ya miliyoni niho umuntu ahita yinjira mu kanama ngishwa nama ka Rayon Sports ka komite ya Rayon Sports ndetse akaba yemerewe no gutumirwa mu buryo bwo atumirwa mu nteko rusange ya Rayon Sports tunashimira cyane rwose abantu bamaze n'umwaka umwe yose afite n'umwaka no kuvuga ngo buri mwaka tuzajya twongeresha agaciro no kuvuga ngo uzajya ubufite ikarita yawe ariko wongereshe agaciro umwaka ushobora kurangira ukava mu kiciro cy'imena ukajya mu nyamibwa cyangwa se ukava mu nyamibwa ukajya mu ngenzi cyangwa ukava mu ngenzi ukazamuka ukajya mu mena cyangwa mu nyamibwa dushimire cyane abakunzi ba Rayon Sports bamaze kwitabira icyo gikorwa kuyagura tunashishikariza nabandi rwose batarabikora ni kuri telefone yawe ugakanda kanyenyeri 7 ukabikora ubundi kinjira mu kiciro cyo kuba umukunzi wemewe wa Rayon Sports kugura ikarita ashobora kuyigura kuri telefone ni kuri telefone ni ikorana ibintu bya Rayon Sports byose ni ikorana buhanga ongera ibwira abantu kuko hari igihe abantu bashaka igisubizo kandi bagifite gihari ni gukoresha telefone yawe ugakanda kanyenyeri 7 urwego ubundi ugakurikiza amabwiriza ukajya handitse amakarita ukajyamo imbere ugahitamo ikarita ushaka kugura yaba itike y'umwaka yaba n'ikarita y'umunyamuryango byose birimo hari kuri telefone ni self service ubwo umurebe atazagira icyo yitwaza rero yego so wenda twakisegura ku bantu bari mu ntara turacyarimo kunoza uburyo amakarita yabo bageraho twabasabye ko bahitamo uturere byatworohera ko tuyabagerezamo turimo turabinoza mu cyumweru gitaha ikipe tekniki ibishinzwe izabamenyesha aho batangira gufatira amakarita yabo mu turere tubegereye so ubwo rero abareyo mwibazaga ibyo bibazo nizere ko muri kugenda musobanukirwa Felix si kubwa bati ko naguze ikarita y'imena nkaba narasibye code nshobora kuyibona gute ashobora kuyibona arongera gakanda kanyenyeri 7 urwego akajyamo agakurikiza amabwiriza harimo aho ugera iyo ukanze ku makarita hasi ubona aho bakubwira ngo ushobora kongera kubona message ya message yawe watakaje ikongera kagaruka yego uya tindi Texas ati mutubarize impamvu twebwe tutabona match kandi twishyura ndi Austin naho aho naho ugize agize neza no kunyibutsa ngirango mu minsi ishize abantu b'iburayi no muri Amerika mu byo mutekereza ko hari abafana ba Rayon Sports benshi no muri Aziya n'ahandi barahari cyane turanabibona imigabane itari umugabane wa Afurika kuri YouTube turabibona tubona ngo nabasobanurira uburyo babigenza bishyura bati yego muri ibyo bihugu bya kure ngirango icyo kibazo kirashingira ku kuba mu minsi ishize ku mukino wa URA twakinye na URA kwatangije uburyo bwa pay-per-view. Ushya abantu batari bamenyereye. Yego batari bamenyereye ngirango abantu bari bamenyereye ko tubereka match kuri YouTube bakayireba bakoresheje amatelefone cyangwa computer zabo. Internet yabo ariko ntibishyure. Ariko nkuko mubizi ku isi yose ni ihame rusange. Ubundi umupira w'amaguru ntabwo ushobora gutera imbere udafite uburyo bwinjiza amafaranga, bugaruza amafaranga. Ngirango icyo twabanje gukora twabanje kubaka systeme aho umukunzi wa Rayon Sports wese abasha kubona umukino wa Rayon Sports mu buryo bumworoheye akanabikunda twabanje kwereka abakunzi ba Rayon Sports ko ari ibintu bishoboka ko bashobora kubona match za Rayon Sports mu buryo bumworoheye wambwiye ngo byagenze bite yego mu match yarangiye cyangwa se kuwumvira kuri radio so ariko biriya murabizi nkuko mubizi ibintu bya production ya match bisaba mikoro birahenda ibikoresho yaba kwishyura abakozi yaba gukora iki ni ibintu bisaba mikoro
ku buryo udacunze neza ushobora gusanga wabikoze ari ibintu by'igihe gito tutifuza ko byaba by'igihe gito. So twahisemo rero ko abakunzi ba Rayon Sports nyuma yo kubibakundisha no kubibamenyereza ko matches za Rayon Sports bagomba kuzibona, ubu noneho bagomba kugira uruhare mu kuba ekipe yabo n'ubwo bushobozi butuma matche ibageraho. So tubitangiza rero ku mukino wa Rayon Sports na URA, twe twakiriyemo URA. Ariko murabizi ikoranabuhanga nta wujya inama naryo riradutenguha, ariko twe twagerageje kubaka ikoranabuhanga ku buryo umuntu aho ari hose ku isi ashobora kubona mashara kwishyura, ashobora kwishyura amafaranga make, amafaranga make rwose 500 y'amanyarwanda akaba yareba mu madorari. Naho hari uburyo bwo kwishyura ukoresheje visa card, ukishyura amadorari 3 amadorari 3 ukaba wareba match. Ngo ni kubinoza rwose. So turimo turabinoza ubu rero. Twashizeho itsinda ry'aba technicien barimo barabinoza. Uwo ni twongera kubigarura rwose, tuzaba turi shuwa neza 100% ko bikora kandi abantu bazabona itandukaniro. Usibye nibyo kandi turimo turatekereza ibintu byinshi. Ngira ngo twabonye comments z'abakunzi ba Rayon Sports mwatwimye match, ariko ntabwo twabimye match, bwari uburyo bwo kugira ngo bagire uruhare mu kuba izo match zabageraho kandi zinoze zifite kalite ibereye abakunzi ba Rayon Sports. Yego. Buriya se 500 wanyariyo cyangwa byari kwiri nk'igihumbi? Bwari uburyo bwo kugira ngo dutangire tworohereza abakunzi ba Rayon Sports. Intangiriro. Iyo babuze bitatu bya regionali ntacyo ntuzabura igihumbi. Kiriyo match kubwanje. Urumva tuba twishyuje itike kuri stade. Then abari kuri YouTube bo bakareba match nta kintu batanze. So ibyo mwakoze nibyo twabikoze rero kugira ngo tuborohereze nabo. Tuborohereze mu gihe batabashije kuza kuri stade match babe bayireba, ariko hari ikintu mvuze ngo uyireba kuri telefone cyangwa kuri computer byibura ishyura igihumbi mu Rwanda. Yego. Ibyo nabyo tuzagenda tubitekerezaho, twakiriye ibitekerezo by'abakunzi ba Rayon Sports kandi igitekerezo cy'umukunzi wa Rayon Sports tugiha agaciro. Kipi rahenze kandi kipi nyine nawe ubwo niwe ufite inyota yo kuyireba waje ayiburaye uburyo bagura amatike. Ubundi ntaho abantu bakwiruka itimo. Ubundi ntaho biba ko ubundi ama equipe ku isi hose yinjiriza muri mu kugurisha amashusho. Niho umutungo munini w'amafaranga menshi yinjirira. Yego. So turimo turabinoza, mu minsi iri imbere tuzabamenyesha kandi tuzatangira noneho nta kibazo cya technique kirimo ku buryo abakunzi yewe turimo turanatekereza uburyo twaborohereza ku buryo dushobora kubaha wenda internet, umuntu akareba match atishyuye internet ariko akishyura kureba match. Ibyo byose turimo turabinoza, abatekinisiye bacu bazatumenyesha nibiba tayari tubimenyesha abakunzi ba Rayon Sports. Abareyo ngo bakeneye ko SG wabo ababwira kubataka barangajwe imbere na Kamara ngo batarabona kandi bumvise mwaramuguze. Mwaramuguze ariko ngo ntibarabona kina, nakomeje kubona babigaruka atatubwire kubataka ati bimeze bite ati ntibabara bapfunyikiye ati bimeze bite. No bakeneye comment. Yego. Kuko Patrick nturi umutoza ariko ikipe ubuzima bwa buri ubana ikipe uyiba hafi. Abakinnyi bose bari muri reyo ngira ngo benshi baza nawe urabizi. Kugeza no kuri abangaba baje nyuma. Uhere kuri Kamara uvuge kuri ba Bakari Traore ndetse na ba Paul Were cyane cyane abanyamahanga bo mu gice cy'ubusatirizi. Yego, abakinnyi bacu bose bameze neza barahari. Abo twaguze bose 28 bari barahari bameze neza. Wenda ikibazo gihari kuri Kamara nuko atari abafite, ariko itsinda ry'abaganga barimo baramukurikirana mu minsi iri imbere rwose mu gihe nta kibazo kimvu nafite ni fitness. Oya, nta kibazo kimvu nafite. Kamara nta kibazo kimvu nafite, ni fitness kandi ababishinzwe barimo barabikora mu gihe gito rwose azaba yagaruka araza atsinda ibitego cyane rwose. Bubakari Traore ameze neza, nta kibazo afite. Kuba dakoreshwa n'amahitamo y'umutoza. Ni amahitamo y'umutoza. Dufite abanyamahanga, ngira ngo ni umubare w'abanyamahanga. Umutoza aba agomba guhitamo abanyamahanga 5. Paul Were
Paul wera meze neza ngira ngo no mu kibuga mwarayo na famiye yarayizanye rwose rwose eh buryo yego ari hano na famiye ye madamu wari ino yaramuzanye kugira ngo n'abakinyi bari serie amubi ruhande urasha bararangwa hana kina hose agomba kuba ari kumwe n'umudamu n'umuryango we kira kintu kifasha cyane cy'umukinyi abapoze agakora akazi atuje unashaze no kujya mu madezoro duru mugora araguhamagara ngo umwana ararwaye si yakina acyumva gusiyo telefone dimwe nayo n'umugora ashaka kukubeshya wenda ashaka kumwoherereza atare so kumubeshya ahubwo atarembye atanarembye cyane uriya kuvuga ngo kumubwira ko umwana ararembye ni uko aba yakomerejwe cyane ariko kumubwira gusa ngo umwana ararwaye ntashobora gukina bihita bimwica mu mutwe biramwica mu bwonko niyo mpamvu niburayi bavuga ati genda uzane umuryango wawe yego Paul wera ari hano na famiye nta kibazo gihari Gabriel Jesus bavuga ati genda uzane mama wawe n'umuryango wawe mwana nibwo uzatanga umusaruro rero ahubwo Rafael ni we utagaragaye match ebyiri usaru yari amahitamo y'umutoza nta kibazo afite nawe rwose ari mu myitozo no tuvugana yari mu myitozo nta mvune nta kibazo dufite mu gihe bibeshye yuko ngo afite imvune bamwe batararwaye ariko na mahitamo nyine bitewe n'abanyamahanga na mahitamo y'umutoza na mahitamo so ubwo turimo turagenda tugana ku musozo w'ikiganiro turi kugirana na SG mushya wa Rayon Sport Patrick Namenye mu kanya gato turaje tugende tumaze ibindi bibazo bafana tuze kugira umwanya wo kuganira kuri APR ndetse na AS Kigali arabyumva Rayon Sport bavuga ko barajwe ishinga no kubaka inzego Rayon Sport ikaba ari kipe yubati urwego kuri rwanda akaba arimo umuntu ukwiye kuba arimo apana ibintu byo kuvuga ngo barazana umuntu icyo nemereye perezida wa Rayon Sport retired nta byo kuvuga ngo nagushyira hariya muri ofisi ngo kubera ko wenda nkuzi cyangwa se ngo uri muri famiye yanjye cyangwa se ngo kubera ko ngo twigeze gukorana ngo ngushyiremo hariya kugira ngo gusa witwe ko ufite imirimo ujya muri ofisi ujya mu nshingano kubera ko zishoboye niko namubonye ni umuntu akorera ari direct nta ca pembeni utabishoboye ku ruhande ubwo rero ntabwo wakuba ku bundi a football club utubaka inzego kandi mu buryo bukomeye inzego zikomeye hari umuntu watubwiye ngo natubwire bazahuza bate kugurisha ishusho rya Rayon Sport mu gihe Ferwafa yabatanze kuyigurisha Arabie kandi bivuga ko ariyo nyiri umupira icyo kintu nakazunga kibazagaho Ferwafa yereka nanjye nabyibajeho bakivuga ngo Rayon Sport irashaka kugurisha amashusho yayo noneho mbyibaza ejo ndi Rayon Sport ikina na Police FC nubwo Rayon yasuye Police ariko urugero iyo aza kuba Rayon yakiriye Police biri bugende bute Rayon Sport yishyuza abantu bayireba kandi kuri Ferwafa ari ubusa noneho bima gutekerezaho mbuze umusini ku muntu wa Rayon navuze ngo ese Rayon Sport ko yemeye gutanga nk'izi kipe zindi ko shampiyona yerekanwa ku buntu ntacyo amakipe abona kuri televiziyo none se Rayon Sport nongera none igatanga ubundi uburenganzira bw'umuyoboro wa interineti nabwo abantu kuyibonera ubusa sinzi Patrick adusobanurire Rayon Sport ni ibintu bibiri kwemera ko televiziyo y'u Rwanda yerekana match ni kimwe Ferwafa kwerekana match kuri channel yayo ni ikindi yego none ibyo bintu bibiri cyangwa se muzabihuza gute ko umuntu abibajije hano ni ubusa mwe murishyuza ese ubundi birakwiye ko mashi za Rayon Sport zinyura kuri channel ebyiri Ferwafa na Rayon ubwayo murakoze hari ngira ngo hari ibintu abantu bakwiriye kumva umupira w'amaguru shampiyona ni igicuruzwa kitari cya ekipe ni igicuruzwa duhuriyeho nk'ama ekipe yose akina shampiyona biri mu bubasha bwa Ferwafa kuba yagurisha amashusho ariko ku nyungu z'ama ekipe ku nyungu z'ama ekipe mu busanzwe rero akaba yagira ikintu abona ubusanzwe usibye hano iwacu ariko ahandi broadcasting rights cyangwa se image rights ni kimwe mu byinjiriza amafaranga cyane ama ekipe ni nacyo gitunze ama ekipe cyane burya tubwizanyije ukuri nk'uko mubizi rero dufite umufatanyabikorwa cyangwa se Ferwafa ifite umufatanyabikorwa waguze ayo mashusho ari we RBA so niwe wemerewe kwerekana ayo mashusho mu gihe ari imikino ya shampiyona ngira ngo icyo twakoze rero turi mu biganiro na Ferwafa kuba twareba uburyo nubwo umufatanyabikorwa yemerewe kwerekana imikino ariko kuyicisha kuri YouTube channel
bigabanyiriza agaciro cya gicuruza dukwiriye kuba twungukiramo twese nk'ama equipe kuko gutegura imikino biravuna birahenda kugira ngo rero ama equipe adacika intege cyangwa se adacika imbaraga zo kuba ya tegura iyo mikino hari icyo iyo mikino yateguye ikwiriye kubigarurira ayo ma equipe turi mu biganiro rero na Ferwafa kuko twebwe twemera cyangwa se twumva ko uburyo bwo kuganira cyangwa se ibiganiro bishobora gutanga igisubizo turimo turaganira na Ferwafa rero usibye no kuba imikino itaca kuri YouTube channel ya Ferwafa ariko twanakongerera agaciro igicuruzwa cyacu cya championa kuburyo umuntu aza kigura ama equipe none hakabona amafaranga nibwira ko kandi ibiganiro birimo biragenda neza kuburyo bizanadufasha no kuba natwe twacuruza amashusho aho ni ku ruhande rwa championa ku mikino ya championa ku mikino rero ya gishuti twebwe dufiteho uburenganzira ijana ku ijana iyo yo twemerewe kuba twayicuruza ibyo ni bisanzwe twemerewe kuba twayicuruza ngira ngo n'umukino uheruka twakeneye na Singida twari twahaye Azam yari yabidusabye irawugura ngo yabahaye ubwatsi rwose yego twarumvikanye twaraganiriye turumvikana ibyo twumvikanye barabyubahiriza niba bari hutiye kuyigura noneho ari Yanga cyangwa Simba byanyana bite biriya nabyo byagaragaje ko hari icyo byongereye niyo bya mukino gicuti aranabitwa Yanga aranabitubwiraho ko champion igiye guhagarara Azamu yatanga hari ikintu turi buze kubona nk'ibyo tubonye mu mizi yashize champion ikipe y'igihugu ya 2023 igiye guhagarara igihugu irimo gukina igira utubwire icyo muri kubikora abategura ibintu byiza yego n'ubu nabwo igiye guhagarara abanza soza nta mukunzi wa Rayon Sports uzicwa n'irungu niko bimeze rwose kandi imikino yacu igomba kuba ari impuzamahanga ikomeye sifatika ikomeye tuzagerageza azaza iziruta Singida na URA turimo murasubiza abantu muri uwo murongo wa Singida na URA turashaka ekipe rwose ikomeye turi mu biganiro gusa wenda aho bitandukanye n'ibya mbere nuko ngira ngo mu bihugu byinshi hari champion irakomeje twebwe tuzaba turi mu karuhuko ariko mu bindi bihugu champion ikomeje usibye na champion hari n'imikino ya Champions League yego wundi ekipe twari mu biganiro twifuza ko iza hano yari ekipe ikomeye ariko kubera ikibazo cya Champions League na CAF Confederation biratugora ariko yatwemereye ko mu gihe cyose tuzaba twabonye umwanya impande zombi bazaza hano aranyibukije ko bose bazakina 2023 ahandi champions zigakomeza kuki mu Rwanda izahagarara twihutira guhagarika champion iteka kuko abakinnyi 2023 kenshi bafatwa ko ari abakinnyi batoye ntabwo bo bahagarika champion 2023 nibakuru kazu aba 2023 ubwo buriya nibusanga banakina n'umakipe y'ibihugu senior none sicyo Patrick avuze ko Tanzania izakina sine uko batomboye Uganda izakina kandi championa zabo zizakomeza kuki yacu izahagarara ako kantu ntabwo nakibutse igihagarika championa ni ikipe national inkuru senior hari Rwanda 20 champion irakomeza 2023 irakomeza kuki yacu izahagarara byasaba kubaza Ferwafa kubera ko impamvu byari korohera reyo niba championa ya Uganda yahagaze ya Tanzania yahagaze kuko bose bazakina byari kutworohera kubona ekipe ikomeye ariko urakora ku ikipe ya Tanzania ati kandi ukina championa ati ya Uganda ati kandi tuzakina championa gusa turi mu biganiro n'ikipe nayo irakomeye hari ama ekipe abiri turimo dutekereza kuzana muri iyi break y'ibyumweru bibiri kuwa mbere cyangwa kuwa kabiri tuzaba twabibamenyesheje ariko imwe ni ekipe ikomeye muri mu bihugu hano hafi usibye iyo mikino ariko tunafite n'ikindi gikorwa ngarukamwaka duhuriyeho n'umufatanyabikorwa wacu wa karere ka Nyanza Gikundiro kwivuko nayo turayitegura muri iyi minsi iri imbere muri aka karuhuko tuzajya i Nyanza kandi tuzamanukana n'ikipe ikomeye hano mu Rwanda twifuje ko noneho igikorwa tucyagura tuzayibamenyesha ariko izaba ari ekipe ikomeye tuzajyana hariya mu bikorwa abaturage b'akarere ka Nyanza rero tube tubateguje ko Gikundiro iri mu nzira iza kubasura ku bufatanye dufitanye n'akarere mu minsi iri imbere rwose mu gihe kitarambiranye nko mu byumweru bibiri tuzaba turi i Nyanza tuzamanukana intwaro zose abakinnyi bose ba Rayon Sports bazaba bari mu karere ka Nyanza
ubwo abaturage b'akarere ka Nyanza bashonje bahishiwe rero yego no kuvuga ngo muri iyi break twebwe rero sport akazi karakomeje ati murebe uburyo mwishyuza match zose mwakiriye online mwishyuza bibiri mu Rwanda hanze bishyura ibihumbi 10 ati nibwo uburyo bwo gukomeza ikipe ikagira ubushobozi mugiye yanavuga ngo yitwa ngerageza inosa ni igitekerezo cye so ubwo rero Patrick turimo turagenda tugana ku musozo tukwifuriza rwose ishya nihirwe mu mirimo mishya Kazungu yesi jikatibu murakoze cyane katibu ikipe bari umuntu ukomeye none by'umwariko nkare yo igitutu timu ya wananchi ubaho nyura n'ibindi bintu byakoze byare bazanye bakubaze bya murera cyane rwose ndi tayari kubaza n'ubwo mwituka kugura ikintu ati ikipe yacu imeze ite nujya aho ugiye muri banki bati isiyo mnyamanga wareyo ati ikipe imeze ite wari ibikorwa bizajya bibabwira ibikorwa rwose by'ubuyobozi bwa Rayon Sports bizajya bibabwira si ngombwa ko bazajya bigombera ko bambaza ibikorwa bizajya byigaragaza byivugira yego gusa sinasoza tutagarutse ku mukino wacu wa championnat uri ku wa gatatu dufite match y'umunsi wa gatatu tuzakiramo ikipe ya Rwamagana FC match yanyu muzakira tuzayakira ya polisi ntiyari yanyu yego yari ya polisi yari yatwakiriye tuzakira ikipe ya Rwamagana ku munsi wo kwa gatatu saa 12 n'igice kuri stade regional Nyamirambo yagaragaje imbaraga nke cyane abakunzi ba Rayon Sports ngira ngo nkeneye kwipiga zarya byinshi nkeneye byinshi ngira ngo abataka babuze ibitego ubu bagiye kubibona njye nakazungu twemera ko ikipe irusha indi kwiye kwihaga yego kire ko ari bitanu niyo gahunda yacu ni ugutsinda match ku yindi kandi abakinnyi rwose mwarabibonye morale iri hejuru spirit yo guhangana mu kibuga iri hejuru nibyo twifuza natwe nk'ubuyobozi ko match tuyitsinda ku yindi kandi ubu noneho tukanatsinda n'ibitego twazamura n'ibitego birashoboka ko muzafatana umwanya wa mbere ewe ni dutsinda simpamya ko Kiyovu izatsinda byoroshye gorira kuyitsinda birashoboka ariko ushobora kuyitsinda bigoranye ubwo nabivuga gutyo rero kubera ko muzafata umwanya wa mbere kubera ibitego ntabwo dushobora gutwara igikombe tutarabambe mugira icyenda namwe mugira icyenda ariko muyirusha ibitego nicyo mvuga Rwamagana ifite ibitego byinshi abakinnyi bari tayari ubuyobozi turi tayari ubu turimo turasaba abafana n'abakunzi ba Rayon Sports urukundo bagaragarije ekipe ku mukino wa polisi kongera nanone kurugaragaza ndetse tukanakora ibirenze ibyo twakoze Rwamagana ni saa 12 n'igice kuri stade regional Nyamirambo n'igice noneho twongereho igice hariho igice kugira ngo abantu bitegure neza bavuye ku kazi ahindura imyenda yerekeza kuri match cyane rwose saa 12 n'igice turabashaka kugira ngo tugendane muri uru rugendo rwo kugira ngo twegukane igikombe murabizi ko dukeneye abafana match kuri match kuzuza stade ngira ngo ibyo kuzuza stade byo izo mpaka zaracitse nta uzongera kuzivuga kuzigarukaho ndetse n'andi ma equipe ateganya match za Rayon Sports kugira ngo arebe byibuze ko hari icyo yasarura niyo rero gahunda dukomerejeho ntabwo twagaragara ku zindi match andi ma equipe yakiriye ngo iyacu twakiriye abakunzi ba Rayon Sports baburi turabashaka ngira ngo mwabonye ko batangiye kuzana udushya guhanga udushya mu muriro iki uyu mwaka biriya ni ikimenyetso turimo guhanda imakipe urashaka guhabya amakipe none kurushaho ni ikimenyetso turimo guhanda imakipe kujya muhura n'amakipe afite ubwoba rwose biturutse ku mbaraga z'abakunzi ba Rayon Sports kuba inyuma ekipe ubundi natwe nk'ubuyobozi n'abakinnyi turi tayari kugira ngo tuzabashimishe uyu mwaka so Patrick reka tugushimire cyane tugushimire rwose kuba wabanye natwe SG mushya w'ikipe ya Rayon Sports mwakoze cyane kutwakira nka Radio DC kandi tubashimiye umusanzu mukomeje gutanga mu guteza imbere umupira w'amaguru mwakoze cyane murakoze